Turabashuje mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima. Kuri uyu munsi ushobora kwibaza ati mbese mu kiganiro ubuzima buzima noneho ni iyihe nzobere turi kumwe mu by'ubuzima? Mu kiganiro cyo kuri uyu munsi turi kumwe na Dr. Zimurinda Alain. Muramuzi cyane mu biganiro bitandukanye agikora muri Croix Rouge ashinzwemo ubuzima, ariko kuri ubu ntago ari muri Croix Rouge agikorera. Tumusanze ku kigo cyitwa Intra-Health International, kikaba mu kinyarwanda ugenekereje ingobyi y'ababyeyi. Akaba ari ikigo cyita ku babyeyi ndetse n'abana muri rusange, kibarinda indwara za infection. Hari ibintu byinshi ujya wibaza, wajya nko kwa muganga akakubwira ati umuntu arwaye infection, ukaba uzi ko infection ari indwara ubwayo, akavuga ati nimba akubwira ati umurwayi wawe arwaye infection, ukibaza infection nimba ari indwara ukwayo. Ibyo ndetse n'ibindi bijyanye na infection nibyo Dr. Zimurinda Alain agiye kugusobanurira muri rusange. Agiye kugusobanurira zimwe mu ndwara z'ama infection ndetse aduhe n'ingero zimwe na zimwe ku buryo burambuye, ahubwo mu bindi biganiro bitandukanye nibwo twazareba indwara imwe mu izo ngizo yatubwiye, akaba ariyo tukoreramo ikiganiro. Amazina yanjye ni Dr. Zimurinda Alain, nkaba ndi umuganga, nkaba nkorera mu kigo Intra-Health, umushinga witwa Ingobyi, wita ku babyeyi, abana bakiri bato ndetse n'impinja. Nshinzwe indwara zandura. Indwara zandura rero nkaba ngira ngo uyu munsi arizo tuganira, ngira ngo indwara zandura nizo wita communicable diseases, hakaba n'izindi zitandura bita non communicable diseases. Ariko hari iyindi nyito abantu bajya bumva cyangwa se bakoresha, bavuga indwara z'ama infection cyangwa se infectious diseases. Ku indwara infectious diseases rero ngira ngo nizo twakwibandaho muri iki kiganiro. Muri make indwara zandura, kugira ngo iyo ndwara umuntu ayandure, kugira ngo iyo ndwara umuntu ayanduze mugenzi we, nuko haba hari icyabaye, nuko hari agakoko kaba kari mu mubiri w'umuntu urwaye, aho gakoko akaba yagaha mugenzi we, cyangwa se ako gakoko kaba kari mu kindi kintu kitari ngombwa ko ari n'umuntu, kaba gashobora kuba kari hasi, kari ku gikoresho runaka. Iyo gashyize mu mubiri wawe kageramo kakaba katera uburwayi. Hari udukoko tugiye turi mu bwoko butandukanye, muzumva kenshi bakoresha ijambo bagiteri cyangwa virusi cyangwa parazite cyangwa fungus. Ku kijyanye na bagiteri, nshatse kubivuga muri make, ni udukoko, reka wenda ntange urugero rw'indwara. Hari ubwo umuntu agira gutyo kumva ufite nk'umuriro, cyangwa se ukabona nk'igisebe wari ufite nko ku mubiri cyazanyemo amashyira. Ni ukuvuga ngo kiriya gihe haba harimo, birumvikana babanza gupima bakareba iyo ni bagiteri y'ubuhe bwoko, kuko hari n'ubwoko butandukanye bwinshi bwa bagiteri cyangwa se n'akahe gakoko. Usanga ari bagiteri yagiyemo igatera ikibazo, ikadistabinga cyangwa se ikaderanje uko umubiri wawe usanzwe umeze, physiology isanzwe, noneho ukaza kugira umuriro, ukaba watukura aho ngaho. Hari uko bigenda bikurikirana reaction ibibera mu mubiri wawe, bitangira
ubona hatukuye, urumvikana harimo n'ububabare bugenda bwiyongera, butangiye ari buke bukagenda bwiyongera, noneho hakaza kugeraho hakazamo n'ubwo hazamo amashyira. Iki gihe rero usanga kenshi aho ngaho hari infection ziba zatewe na bagiteri. Urundi rugero natanga ni nk'ababyeyi bagenda bagiye nko kubyara, yajya kubyara bakamubaga, ugasanga hari abandi babyeyi babaza igisebe kigakira neza bagataha, ariko ugasanga hari ubundi we igisebe cyagize ikibazo, cyagiyemo umwanda, cyagiyemo utwo dukoko, kikagenda kikabora, kikamera nabi, bigasaba ko aguma aho ngaho kugira ngo bakiteho. Iyo afite iyo infection bisaba ko bamuha antibiyotike, imiti bita antibiyotike. Iyo miti ni imiti afata, ariko bakajya bamwogereza n'igisebe kugira ngo bakuremo wa mwanda urimo, noneho umuti ndetse n'umubiri w'umuntu bibashe gufatikanya kugira ngo birwanye wa mwanda uri mu mubiri. Urundi rugero natanga ni hari igihe ubona nk'umwana cyangwa se undi muntu yagize nk'ikibazo runaka. Amabakiteri akunda kuba cyane ku ruhu rwo hanze, cyangwa kuko niho dukunda guhura nayo muri environment tubamo, ariko ashobora no kwinjira mu mubiri. Hari igihe rero umuntu ajya kuvuza nk'umwana cyangwa se n'umuntu mukuru akajya kwivuza nk'uko nabivugaga, ugasanga barakubwiye ngo ufite infection, urwaye infection. Abantu benshi rero bakunda kubigiraho ikibazo, ariko usanga kenshi ari za bagiteri zagezeho zikinjira muri circulation sanguine y'umuntu. Donc ugasanga ayo mabagiteri cyangwa se utwo dukoko twaragiye twinjira mu mubiri. Birumvikana haba porte d'entrée, cyo twita porte d'entrée, aho byinjira muri ka gasebese cyangwa se mu kindi, byagera mu maraso bigatembera mu maraso yose. Iyo bitembera mu maraso rero niho uzasanga kenshi umuntu amerewe nabi, akagira ibyo bita septicemia, ariko mu mvugo yo kugira ngo byorohe abantu bose babashe kubyumva, niho uzasanga umuntu wabwira ngo agize infection. Icyo gihe bamuha ibitaro, hanyuma bakamuha imiti kugeza ubwo baboneye ko ya bagiteri yashizemo. Ni ibintu rero abantu bakunda kugira nk'ikibazo, ugasanga umuntu asa n'udasobanukiwe, ariko mu by'ukuri nuko biba byagenze. Hanyuma rero hari izindi ndwara ziterwa n'udukoko twita virusi. Virusi, iyo uzi ijambo virusi birumvikana benshi bahita bumva virusi agakoko gatera sida. Hari abakunda kuvuga indwara ya hepatite A, hepatite B, hepatite C, ariko ntibamenye agakoko kayitera n'ubuhe bwoko. Ako nayo rero iterwa n'agakoko ka virusi. Ni ukuvuga ngo hari amavirusi atandukanye, buri virusi ikatera indwara y'ubwoko runaka. Hari n'indwara rero muri iyi minsi ku isi yose yateje ikibazo, yitwa coronavirus. Murumva ko no mu izina ryayo harimo virusi. Hari indwara ya Ebola iri muri Congo. Hari ubu ngira ngo muri Congo dufite icyorezo cya 11 muri Congo yonyine. Hari icya 10 kiri hano hino kuri iki gice cya Congo cyegereye igihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko hakaba n'icyorezo cya 11 cyagaragaye ejo bundi mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu, impera z'ukwa gatanu, intangiriro z'ukwa gatandatu 2020. Kigaragara hirya hafi ya Kinshasa, aho bita muri province ya Equateur, bahita Mbandaka. Ngira ngo rero iyo nayo ni virusi bita iya Ebola. Virusi rero ni udukoko two noneho duto cyane ugereranyije na bagiteri. Utwo dukoko twa virusi ni udukoko twinjira mu mubiri w'umuntu, tukinjira muri utwo turemangingo tw'umubiri wawe, tugafata ibitugize tukabikoresha kugira ngo dukore amavirusi menshi. Ni ukuvuga ngo virusi ziprofita umubiri w'umuntu, zikoresha umubiri w'umuntu kugira ngo zibashe kubyara izindi virusi. Izo virusi rero zikora izindi nyinshi. Icyo gihe ikintu kiba nuko izo virusi ziba ziri kurwana n'umubiri wawe.
ziba zirwana n'abasirikare umubiri wawe. Uko iyo umubiri wawe ubonye ko hari iyo virusi irimo, uhita utangira gukora abasirikare kugira ngo babashe kuwurwanaho. Iyo ntambara rero y'abasirikare na virusi, utsinze iyo ntambara niwe ubasha kugira ijambo, niko nabyita. Iyo rero virusi zabashije kuganza umubiri wawe, ubwo aho ngaho uraremba ukamera nabi, bikaba byagutwara n'ubuzima. Iyo umubiri wawe ubashije kuganza za virusi, umuntu aranakira, yewe ushobora no hari n'ubwo udakenera imiti, kuba wahabwa imiti. Cyangwa hari indwara nyinshi nk'ibicurane, hari abantu barwara indwara y'ibicurane ugasanga birakize nta miti wafashe, ni uko umubiri wawe wabashije kurwanya iyo virusi. Ariko mwumve neza ko harimo uburyo ya virusi ikaze, hakabamo n'uburyo umubiri wawe ufite imbaraga. Umuntu urya neza n'umuntu utita ku mubiri we ntabwo ari kimwe. Niyo mpamvu iyo bajya inama z'ibintu bijyanye n'ubuzima, babwira umuntu ko agomba kurya indyo yuzuye. Kurya byinshi ntabwo ari byo bivuga kurya neza. Ugomba kurya indyo yuzuye kugira ngo umubiri wawe ubashe gukuramo ibyo ushaka byose, ubashe kwiyubaka, uze kuba umubiri ushobora kwirwanaho mu gihe wagira icyo uhura nacyo mu utwo dukoko twose tubaho. Hari ikintu cy'urukingo, wenda reka nkivuge nkijyanishe n'iby'amabakiteri. Umubiri wawe navuze ko ukora abasirikare, ariko hari igihe aho kugira ngo bazategereza ko virusi runaka ijya kwangiza ubuzima bw'umuntu cyangwa se ijya gutwara abantu benshi, bashobora gukora urukingo. Urukingo ni igihe bazakoherezamo ubwoko bwa ya virusi bishe, cyangwa se bagashyiramo urundi rukingo urwo rwose rukajya mu mubiri wawe, rugafasha umubiri gukora abasirikare. Abo basirikare bakaba mu mubiri mu gihe runaka, bahoramo. Hari abandi bisaba ko bazajya bibutsa umubiri, icyo bakora raperi y'urukingo, icyo bita raperi y'urukingo. Icyo gihe rero urukingo ruragenda rugafasha umubiri gukora abasirikare, ya ndwara yazaza cyangwa se ya virusi yazaza, umubiri ukaba warayiteguye, umubiri ukaba urayizi, abasirikare bagahita barwanya ya virusi. Niyo mpamvu abantu indwara zifite urukingo ntacyo zipfa gutwara abantu. Ndavuze ngo ntacyo zipfa kubera ko zuba ko ari 100%. Hari n'inkingo dufata zikazakenera ko tuzagira igihe cyo gukora raperi. Raperi ni ukuvuga ngo nimba urukingo rwaragaragaye cyangwa se rwarapimwe rukagaragara ko rumara imyaka 10, icyo gihe nyuma y'imyaka 10 wakagombye gufata urundi rukingo. Hari inkingo zimwe na zimwe abantu bibagirwa ko bagomba gukora raperi, ariko bagombye gufata urundi rukingo kugira ngo rwongere rugaruremo ya immunity cyangwa se bwa budahangarwa mu mubiri wawe. Birumvikana hari indwara zitarabona urukingo, harimo n'iya coronavirus. Ngira ngo harimo harakora ubushakashatsi bwinshi kugira ngo babashe kubona urukingo rwayo. Iyi ndwara rero urukingo rwayo ruracyagoranye kubera ko virusi kuyimetiriza neza, ko kugira ngo ukore urukingo bisaba ko iyo virusi ubasha kuyimenya neza, ukaba uzi ko urukingo uri butange umuntu wese uzarufata azaba azi ko ntacyo yatwarwa n'ako gakoko wakingiye. Niyo mpamvu rero bagikora ubushakashatsi butandukanye. Ntabwo ari uko bafite ibyo batindamo cyangwa bagize gute, nuko hari bitaramera neza. Batanga urukingo ari uko babyizeye, birenze n'100% nubwo bitabaho. Hari ikindi cyiciro cy'udukoko bita parasite. Parasite ni guparazita, ni ijambo usanga ni igifaransa ariko ryaje nko mu Kinyarwanda. Guparazita no kuvuga no guprofita cyangwa se kubaho ugendera ku bintu bya mugenzi wawe cyangwa se byiki. So hari rero cyane cyane reka dufate urugero rw'indwara zikunda kubaho nk'inzoka zo mu nda. Inzoka zo mu nda ijya mu mubiri wawe ikajya irya no ku byo wariye, ikajya ikoresha ibyo uri kwinjiza mu mubiri, cyangwa se hari n'izindi nzoka zikoresha
ibiri mu mubiri wawe, hari inzoka zinyunyuza n'amaraso. Icyo gihe rero ikoresha umubiri wawe cyangwa se ibiri mu mubiri wawe kugira ngo ibashe kubaho, ibashe no kororoka. Izo rero usanga tuzisanga nazo ngira ngo nk'ibintu bijyanye n'inzoka zo mu nda. Nuko abantu hari igihe bababwira gukaraba intoki, bababwira kugira isuku, kugira umusarani, ntibabyumve. Ariko iyo umuntu agiye akituma ku gasozi, amazi akabimanukana, cyangwa se n'ikindi kintu kikaba cyagira uko za parasite cyangwa se wa mwanda ujya, kubera ko ibijyanye no kwituma ntabwo ari amaparasite gusa, nuko nari nyatangiyeho urugero. Tubare nk'indwara nka korera, izo bita vibrio korera, zishobora kujya ku bikoresho runaka cyangwa ziba ziri no mu musarani. Icyo gihe rero iyo umuntu agize aho ahurira na cya kintu cyagiyeho ya myanda cyangwa za parasite, cyangwa se ukarya ibintu bidasukuye biriho za parasite, kuba bidasukuye si uko bisa neza gusa, ariko cyangwa se bisa nabi gusa, ndavuga njyanye no kuba hariho utwo dukoko cyangwa izo parasite. Icyo gihe iyo ubishyize mu nda yawe bijya mu nda ukarwara, ariko aho witumye uhasiga uwo mwanda n'abandi bakawandura gutyo gutyo. Ni ukuvuga ngo urabirya ariko ugafasha za parasite kwiyongera, hanyuma uwundi nawe uzaza nyuma akabikoresha, bigatuma nawe arwara. Ni ukuvuga ngo rero iyo babwira abantu gukoresha amazi asukuye, kurya ibiryo bisukuye, kurya ibiryo bitetse neza, haba hari impamvu. Ni ukugira ngo urye ibiryo wizeye ko nta kintu kibi winjije mu mubiri wawe. Hari rero n'izo twita fungus. Fungus ni ibyo twunda kwita champignon, sinzi uburyo uko nabyita mu Kinyarwanda, ariko uzasanga ari hahandi ugera nk'akantu ku mubiri k'igiceri, twa tuntu umuntu ashima ku mubiri, za ndwara z'uruhu cyane cyane. Ntabwo ari mu ruhu gusa, zishobora no kugaragara no mu mubiri, mu myanya ndangabitsina n'iki, ariko usanga ari indwara kenshi zituma umuntu aba akeneye kwishima. Izo ndwara rero nazo zifite udukoko tubitera, zifite n'imiti ibivura. Ngira ngo rero ubwo ni ubwoko butandukanye bw'indwara n'udukoko tuzitera. Nagiye nsa n'ukomoza ku kintu kijyanye no kubyirinda, ariko kubyirinda bigiye biri mu bice bitandukanye. Iyo ari indwara z'amabakiteri, kuzirinda ni ukwirinda kuba wahura n'iyo bagiteri. Nimba ndi umuntu urwaye bagiteri runaka, kuko hari indwara zandurira mu myanya y'ubuhumekero, hari indwara zandura umuntu akoze ku wundi, hari indwara zandura nkoze ku matembabuzi ya mugenzi wanjye, hari indwara zandura nkoze ku kintu kanaka yakozeho, nguhumekeyeho. Muri make hari umunyanya w'ubuhumekero, hari gukora, hari contact na body fluid cyangwa se amatembabuzi y'umubiri, hari no kuba wakora ku byo nitumye cyangwa se ibikoresho nasizemo utwo dukoko. Ubwo ni uburyo rero bwinshi umuntu ashobora kwandura, ariko ngira ngo gukumira kwa mbere ni ukurinda ko wajya cyangwa se wakoresha ibyo bikoresho bidakusukuye, kuko hari niba bidakeneye gusukurwa uba ugomba kujugunya. Hanyuma rero ku bindi bitandukanye, buri ndwara wagenda ubona uburyo bwo kuyirinda. Gusa hari n'urukingo nk'uko nabikomojeho. Iyo ari indwara zifite urukingo, buri wese yagombye kwikingiza mu gihe yujuje ibisabwa kugira ngo yikingize. Buri wese yagombye kwikingiza. Ubu ni uburyo bwo kwirinda indwara uba wizeye. Ikindi ushobora kumbaza uti ese iyo umuntu arwaye indwara runaka ntayivuze cyangwa se akayivuza atinze bigenda bite? Ni ukuvuga ngo indwara zose hari umubiri wacu ufite ubushobozi bwo kwirinda bitewe n'inkingo wabonye cyangwa se n'uburyo ugenda uba expose ku bintu bitandukanye.
biterwa n'udukoko twinjiye mu mubiri, bigaterwa n'uko umubiri wawe umeze muri icyo gihe wanduye. Kandi bisaba ko nimba wumvise umeze nabi, kuko iyo umeze nabi ni uko akenshi umubiri utangiye kugenda utsindwa iyo ntambara. Nimba wumvise umeze nabi uba ugomba kujya kwivuza hakiri kare. Iyo ugiye ku muganga, umuganga akorera ibizame akareba akamenya ikibazo ufite ni iki, agakoko kari mu mubiri ni akahe. Ako gakoko iyo amaze kukabona hari imiti yabugenewe. Nimba ari bagiteri navuze ko ni antibiyotike, nimba ari virusi uzasanga virusi zimwe na zimwe zigiye zifite imiti yo kugira ngo zigabanye ubukana bwazo, izindi zifite imiti yazivura, izindi nta miti zifite, ari ukugira ngo bafashe umubiri kugira ngo wirwaneho. Umuganga yaraguha umuti bitewe, nimba ari parazite nazo zifite imiti yazo, nazo bakavuga ngo ni parazite yihe, bakamenya imiti ibasha kwica iyo parazite neza. Nimba ari fungal infection bakamenya umuti uri buze kwica ayo mashampinyo. Donc hari imiti. Cyambere babanza kureba ni akahe gakoko kari mu mubiri wawe, bakaguha imiti ijyanye nako. Iyo rero utivuje cyangwa ugatinda kwivuza ugasanga na ya miti nta kikigufashije cyane, umuntu aragenda akagira ibindi bibazo bitabasha no kugaruka, cyangwa se ugasanga umuntu arazahaye. Ushobora kumbaza rero ngo ni nk'ibihe bibazo umuntu yahura nabyo biturutse kuri izo virusi cyangwa se kuri utwo dukoko. Nahitamo wenda kuguha ingero. Tubare hari nk'iyo bita human papilloma virus. Human papilloma virus hari urukingo mu Rwanda, kuko u Rwanda ruri no mu bihugu byateye intambwe ishimishije mu gukingira abana b'abakobwa bakiri bato. Iyo virusi yitwa human papilloma virus niyo bakingira. Iyo virusi iyo utayikingije cyangwa se ngo uyikurikirane hakiri kare, igihe gitinze runaka uyirwaye ishobora kugutera kanseri y'inkondo y'umura. Hari izindi utundi dukoko umuntu yagenda avuga, urugero twafata nka iyo bita Helicobacter pylori. Ni n'akabagiteri kaba mu gifu, gakunda gutera abantu, bakunda kugasanga cyane ku bantu bafite ikibazo cy'igifu. Iyo utabashije gufata imiti yako hakiri kare, usanga umuntu agiye akagira ibibazo by'igifu, igifu kikaba cyagira ibisebe, cyangwa se akaba yagira na kanseri y'igifu, nabyo birashoboka. Urundi rugero natanga tubare nka hepatite, indwara za hepatite B, hepatite C. Iyo utikingije, kuko nka hepatite B ifite urukingo, cyangwa se waba uyifite ntubabashe kuyikurikirana kwa muganga, igihe runaka ushobora kugira ibyago ukagira kanseri y'umwijima. So ni ngombwa rero ko umuntu mu gihe wumvise utameze neza ujya kwivuza. Ubundi byanakabaye byiza umuntu ku gihe runaka, rimwe mu mwaka cyangwa se mu gihe runaka bitewe n'ubushobozi bwawe, ujya gukora control ukamenya uko umubiri wawe uhagaze. Kubera ko hari igihe ugira ikibazo ntugikurikirane hakiri kare, ukazabura uko ugikurikirana byageze kure, byabaye bibi. So ngira ngo rero ku bijyanye n'ibyo ngibyo twavuze, ku bijyanye no kwirinda, ku bijyanye n'icyo umuntu yakora, gusa icy'ingenzi ni uko umuntu agomba kumenya ko ugomba kwivuza. Kandi ikindi nk'uko kwivuza hakiri kare, kandi ikindi nk'uko wenda nagiye mvuga ko utwo dukoko ari ikibazo ku mubiri, hari n'udukoko tuba dufitiye akamaro umubiri, ahubwo ugasanga kuba umubiri utadufite niho umuntu amera nabi. Ngira ngo hari, mfatiye nk'urugero ku bantu b'igitsina gore, hari recommendation inama bajya babagira yo kudakaraba amasabune arimo za antiseptique n'iki mu myanya yabo myibarukiro, kubera ko iyo ukoreshejemo nk'iyo sabune igenda ikica twa dukoko tugomba kubamo. Utwo dukoko turakurinda. Ni ukuvuga ngo rero hari udukoko tuba mu mubiri, tuba mu muhogo, tuba mu myanya yacu myibarukiro, tuba hehe, tuba mu mara, utwo dukoko tuturinda.
ntabwo ari ukuvuga ko udukoko twose turi mu mubiri tuba tugamije kwangiza, biterwa n'agakoko kariko, bikaterwa n'aho kari. ngira ngo muri make ni ibyo ngibyo ku bijyanye n'izo ndwara zandura. Tugana ku musozo w'ikiganiro, twabura gushimira Dr. Zimurinda Alain, akaba ashinzwe ubuzima bw'umwana n'umubyeyi mu kigo cya Intra Health, ugenekereje mu Kinyarwanda ingobyi y'ababyeyi. Turamushimiye by'umwihariko, ndetse tukanashimira n'ubuyobozi bwa Intra Health bwatekereje ku Banyarwanda kugira ngo bubashe kubagezaho inyigisho nyinshi zitandukanye zerekeye n'ubuzima, bityo barusheho kugira ubuzima buzima. Twabura gushimira Bakunda Gusenga Joseph Patrick wari ku buhanga bw'amajwi n'amashusho. Reka tubashimire namwe bakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima muherereye impande zitandukanye z'isi. Reka tubibutse ko ibiganiro bitandukanye by'ubuzima buzima, uwo byaba byaracitse ashobora kubisanga kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV, akibuka gukora subscribe ndetse agakanda no kunzogera kugira ngo n'ibindi dushyiraho ajya ahita bibona, noneho akabisangiza n'abandi, bityo bakarushaho gusobanukirwa byinshi byerekeye ubuzima bwabo. Mushobora no kujya kuri Twitter yacu ariyo Ubuzima Buzima, mwabisanga ndetse no kuri Facebook page Ubuzima Buzima. Reka tubashimire by'umwihariko kuko muri ab'ingenzi kuri twebwe, ariko natwe icyo duharanira ni ukugira ngo mugire ubuzima buzima, bityo uko usobanukiwe, uko umenye byinshi byerekeye ubuzima bwawe, niko urushaho no kumenya uburyo wabubungabunga. Mukomeze mugire ubuzima buzima, murakoze cyane. Ikiganiro Ubuzima Buzima nakagaruka.